tuje kwibuka ko mwaziza akarengane, turibuka igihango dufitanye, tukibuka urugendo twagendanye. Oya ntabwo muzigera muzima, y'amashami mwasize yarashibutse. Turi amashami yashibutse, turiho nimuzazima duhari. Nibuka abana ba Manuel Niyompatse, Afrikani na Sano na Sangano, nabo twari kumwe. Nibuka ni benshi abantu twari kumwe, abana bitwa Batwahirwa kwa Saveri, twari abasore n'imigirigiri, tujya kurwana, tujya ku rugamba. N'umugabo witwa Bitangisake na Munyambabazi wa Bosco yari akiriho, tujya ku rugamba. Ikintu cyadutangaje, twageze ku rugamba aho Nyarunazi, dusanga turarwana n'abaturanyi bacu. Abana twiganye, abagabo, nyezamu yari umuntu wasomaga misa ku Kibungo, mbona ari mu ntera hamwe, twaragiye dusanga n'abaturanyi, inzu ku yindi inzu ku yindi. Twarwanye nabo dukoresha imiheto, nabo icyo gihe nizo ntwaro bari bagifite. Baza kwicamo umwana w'umuhungu witwa Gasango, ni umwana wa Ndani hari Nyarunazi. Baramwica, Sango yitura aho ngaho ahita apfa. Tubona ibintu birakomeye, ariko turabataka, turakomeza tugendana nabo. Birangira uwitwa Bitangisake afashe Izaki, amufashe Izaki akuramo ikote, aramwinyishura, aramucika, ariko twari twamufashe. Birangira rero turwanye nabo, turanabatsimbura, turanakomeza turagenda rwose. Nyarunazi turabamanura, tugaruka ahangaha tubwira ababyeyi ati igitero turagihashyije. Itariki 11 haza igitero giturutse hano hejuru Kinkwi, cyari giturutse Nyamabuye, tujya guhangana nacyo. Dusanga ni intera hamwe nazo zigifite iyo miheto n'imyambi, duhangana nabo tugisubizayo. Haturuka ikindi Rulindo, tujya guhangana nacyo hari ku mashuri, hari hakurya n'abahabarugira bose twabaga turi kumwe. Tugira Imana icyo gihe gisubirayo, ariko impamvu twabahashyaga byari abaturage bakirwana ku baturage, tukirwanaho bagifite izo ntwaro za Kinyarwanda, natwe arizo dufite, tukabatsimbura. Byageze rero ku itariki ya 14 turi hano ku Kiliziya, nibwo twagiye kubona tubona Simone araje n'abasirikare. Simone uraye neza, yari umucuruzi w'umukire wari ufite imodoka. Araza ati Kazimba yari hehe? Bati ntawe uhari. Afata hano umugabo witwa Tanazi Rutanshunzi, yari inshuti ye cyane. Ubwo ni nabwo yamutwaye ngo agiye kumuhisha, n'uyu munsi ntabwo yagarutse. N'abandi yatwaye icyo gihe, twaje kumenya amakuru y'uko babicishije urusenda ngo yagiye kubahisha. Manutse turagenda tujya ku mashuri, turagenda tugeze tutaragera ku mashuri, induru ziba ziravuze. Bati igitero, abasore, inkumi, abagabo, imyambi, imiheto, muze mugaruke igitero. Twaragarutse, njye na murumuna wanjye witwa Umurungi, mama akomezanya n'abana, papa nawe hari igitero giturutse Rulindo, hari abagabo twicamo kabiri, bagenda bagiye gutangira icya Rulindo, natwe tuzamuka n'abagabo bahabarugira, abagabo benshi, hari ba Kayibanda Mwarimu, hari Matirisi umubyara, hari abagabo benshi ba Masentre benshi cyane. Tuzamuka hano hejuru tujya kurwanya icyo gitero. Twageze hano Kinkwi rero, ibyo twabonye n'agahomamunwa. Twari tumenyereye ya mihoro, twe tumenyereye ya myambi bari bafite natwe dufite. Twarahageze dusanga n'abasirikare bafite imbunda benshi, baruta ubwinshi intera hamwe dusanzwe turwana nazo. Baraturashe, bararasa, ukajya kubona ukabona isasu riguciye ku gutwi rifashe uw'imbere, ukamusimbuka ukiruka. Twaturutse hano hejuru inkungugu twirukanka, ariko nakomeje gufata ukuboko murumuna wanjye twari kumwe. Ni hahandi Imana iri bukiza abantu
iyo mama na papa atajyana mama n'abandi bana ku mashuri twari kwirukanka natwe twerekeza mu kiliziya nk'abandi, ariko mu mutwe wanjye harimo ko twirukanka tugasanga mama aho ari ku mashuri na papa numvaga ko ari hari, numvaga ari byo mfite mu mutwe. Mfata n'umuntu wanjye tumanuka twirukanka turi benshi ariko benshi, ariko imirambo twasimbutse ntabwo twamenye uko ingana. Barekuraga amasasu niba ari imbunda zari zimeze zite, ukajya kubona ukabona isasu rimwe riciye aha irindi hejuru irindi ku ruhande, ukagira Imana we rikakurenga, ukajya kubona ukabona uturutse hariya atambika yiruka rikamucamo akaba arapfuye. Twageze aha rero ku kiliziya baturi inyuma, abantu benshi birunda mu kiliziya, twebwe duhita dutambika njye na Murongi tujya munsi na hano kwa Selemani inyuma ya kiliziya. Nibuka umusaza witwa Matiri umwanya yarahagaze nk'umuntu uri ku rugamba, afite imyambi, afite umuheto, afora arasa bicika. Umusaza witwa Kayibanda n'umuhungu we nawe nuko yari ameze. Hari umusaza witwa Rwamakuba wari ushaje cyane, nawe yari mu myambi nawe arasa. Bararwana ariko barwana n'amasasu. Tubonye bikomeye abantu bose binjira mu kiliziya, mbwira Murongi ntitwiruke. Mu gihe tutabiruka umusirikare yari imbere yacu mu yindi tsina abarekuye isasu. Arekuye isasu nitwe yaripimaga. Hari umuhungu w'Ikayenzi twagira Yezu aturuka gutya yiruka, sinzi ukuntu yiruka gatambitse riba riramufashe yitura imbere yacu. Mbwira Murongi nti dore n'umusirikare tureba twirukanye. Twarirutse tuva aho ngaho, ariko dusiga mu kiliziya Ntarama. Binjiyemo batangiye kwica, induru zivuga, imiborogo ivuga, ari ibintu bibi. Bamwe babomora kiliziya, abandi bateramo grenade. Iyo niyo sura nasize hano ku kiliziya. Turirukanka tujya ku mashuri. Twageze ku mashuri rero dusanga abahari bapfuye bashize ubwoba. Umwana wanjye, umugabo wanjye, mbega buri wese yumvaga. Uwazanaga inkuru avuga ati mu kiliziya baraharangije, ntaho dusigaje, birarangiye. Babandi bagiye gutangira igitero, papa nicyo yararimo, ntabwo nabo bagarutse. Icyo gitero cyarabashoreye no muri Nyabarongo, basiga inzira yo mu ruzi babatama. Byarangiye rero haje umuntu ati nimutabare mu kiliziya, babavuna muheto bunamo icumu bagiye, ariko kiliziya iruzuye imirambo, abantu barimo kuboroga, nimuze tujye kurebamo inkomere n'abagihumeka tubakuremo. Mu bazamutse nanjye ndimo, tuzamukana n'abagabo benshi ndeba hano bose ndababona, nta numwe ntabona. Ba Bosco bose bari aha ngaha. Twazamutse twirukanka tuza hano. Tuhageze dusanga twaragendaga amaguru akarengerwa mu maraso. Umuntu akavuga ati nta mazi yo kunywa ntayo ufite, mu gihe umukuru ye akaba arahwanye. Undi ati ndapfuye, ati nanjye ndi muzima, wamuterura akaba arahwanye. Tuzenguruka aho tugenda dukuramo abantu. Nibuka ko twakuyemo abo nibuka ni benshi cyane twakuyemo icyo gihe. Nta nubwo umuntu yagenderaga ku isura cyangwa kuri mwene wabo, wakuragamo umuntu wese ukeneye gutabarwa utapfuye. Ariko nibuka umwana witwa Mukaruhogo wo kwa Muhutu, twamukuyemo yaje gupfa nyuma ngo kuri ba Masenge. Hari Masenge wari ufite umwana, agahinja katarageza ku minsi 5. Abana be bose babishe, harimo umwana w'umwe mukuru muzima. Ako gahinja ari kazima, Masenge ari muzima ariko bamutemaguye. Dukomeza ku kazi. Hari mukuru wanjye wo kwa data wacu twikeza kwa Misheri na Kaneza, ubu nabo kwa data wacu bari batwite inda nkuru babasatuye. Baryamye abo bose tubageraho, nta kintu ubasha gukora. Tugerageza gukuramo abantu, ukamanuka uhetse ku bitugu, undi wese ahetse ku bitugu, tugerageza gukuramo abantu. Benshi turabajyana tubageza ku mashuri, ariko
twakuyemo benshi ariko bose siko banarokotse n'ubundi bakomeje kubica uruhongohongo aho ku mashuri. Aho ni ku itariki 15 nibwo twabonye ko ibyacu birangiye, nibwo twabonye ko abacu bose bashize, nibwo agahinda kadutashye ku mutima. Niyo ntimba uyu munsi tuba tugifite, ariko turakomeza turatwaza, nta kundi twari kubigenza. Mu gihe rero tumaze kugeza ni nk'aya masaha, ngiye kubona mbona umugabo witwaga Kaboyi Berekimasi, yari inshuti ya papa se w'Abakaboyi Benoit na Muzehe Batista Munyankore. Barazamuka baraza badusanga ku mashuri na mama turi kumwe, bati nimuze tubabwire. Kaboyi ati bana banjye ndagira ngo mbabwire ko so bamutaye mu ruzi yapfuye. Imodoka bishoreranye, haza za modoka zihetse imbunda zimwe zikomeye. Uwo munsi ndakeka hari abantu baje babwira Habarugira ngo turapfuye. Twari dufite abantu baturebera babimusozi, bagenda batubwira ngo baraje, bavuga ngo baraje, tukava mu nzira n'abana bose n'abamama bose bakiruka tukinjira mu rufunzo. Uwo munsi noneho haje abana benshi birukanka b'abasore, bati turapfuye, kandi haje imodoka zihetse za Burende sinari nyizi ngewe, bati turapfuye. Nuko babwira Habarugira bati nyaboneke yo mbona ntize kuvuga, ati kwije kuvuga noneho batumara. Uwo munsi baraje bakajya batera ibintu, tukabona mu rufunzo rurarandutse rwose, nkaho wari wicaye ukabona ujyanye na ruko. Ibyo bintu by'ibisasu byatwaye abantu benshi, bibakura muri ayo mazi no muri ibyo bintuza bifunzo bibashyira hejuru, ariko babona nta muntu utamba ntaki. Noneho murabona hano hari ku gasozi, ku buryo bavugiraga hejuru ku gasozi turimo imbere twaramwumvaga. Barangije baravuga ngo mwabonye zino mbwa z'inyabwoba, ngo Abatutsi murabona batarashize hano hari abantu bahari, wese ngo wahuruje ati ngo ubu icyo mufite hano ni iki. Nyine batangira kubatuka babwira ko ari abanyabwoba. Noneho igitero cyaje ari simusiga, cyari cyo ku itariki 30. Itariki 30 mu mateka yanjye sinzayibagirwa. Twagiye tubona haje abana bavuga b'abasore bati mwinjire, turinjira nk'uko babivuze. Umva narirutse, twari twaragizemo inzira nyinshi, ndirukanka mbona nasohotse. Mbonye nasohotse nsanga abantu mu nkengero babishe koko. Ndongera nsubira inyuma ndiruka nanone, nkajya mvuga niba ari Musenyi hari hakurya nicyo nzi cyo none ubanza ngezeyo. Ndongera ndiruka ngeze nkaho nakageze kure, numvaga ko ngiye kwambuka nkagiye hakurya, nongera gushiduka nasohotse. Umva nabaguyemo, ari igitero giteye ubwoba. Harimo umukozi wakoraga kwa nyogokuru mu rugo, harimo umugabo bitaga Rukorera bikayenzi, bahita basa nk'abasamiye hejuru, baransohokana banjyana hanze. Rukorera ahita avuga ati uyu mwana ni uwa Semarumba. Muri kwa kubivuga nahise nsa nk'uwataye ubwenge, sinzi uwaturutse inyuma kubita umuhoro bandaguye, undi nawe akubita mu mpande. Ngiye kumva numva amaraso noneho ashotse umubiri wose. Ubwo aho nari mpagaze niho naguye. Birangiye ngiye kumva numva bari kunkubita ubuhiri. Mu by'ukuri nge nari nzi ko ari nk'inkono bari kumena, kuko nari nataye ubwenge. Iyo bahageraga barabanzaga bakarya ibyo, numva bari kuncaho mu mugongo. Twabaye ikiraro kugira ngo bene wabo barimo kwica babone uko bambuka bava mu rufunzo bazi musozi.
umuntu wangezeho bwa mbere bamaze kugenda n'idatubyara aramfata anyicaza gutya hanze y'urufunzo aranyitegereza. Kuva uwo munsi kugera ku itariki 5 ariko data yapfuye ntiyongeye kuvuga. Byaramunaniye kuko yahise amfata akaboko anyereka murumuna wanjye wankurikiraga ahantu nawe bamutsinze. Noneho wankurikiraga bwa gatatu we yararimo ataka cyane, bamukubise ikintu cy'igisongo bene ahangaha arimo asaba amazi. Noneho papa akavuga ngo ndimumuha amazi nimuyamuha arahita apfa. Ndangije ndebye urwo yapfuye n'iki, nanjye ntorohewe ndavuga nti papa n'ubundi yapfuye ntacyo, n'ubundi aho kugira ngo apfane agahinda ko ntamuhaye amazi yambonye, bitamfata urushyi ndadaha ndamuha ngo anywe. Arayanywa, ariko papa arababara tumuhereye icy'amazi. Ndavuga se n'ubundi nintayamuha ko yari gupfa, ubundi urabona ubuzima afite ari ubuhe. Nuko barumuna banjye babiri nabasizemo hano muri uru rufunzo. Papa ubwo duhita tuzamuka aranjyana aho kwa Kagisha twararaga. Hari umukecuru ntazibagirwa mu mateka yanjye wajyaga nkanda. Umunsi wa mbere arankanze, ariko mu kunkanda noneho ndabyimba n'amaso sinareba. Bukeye mu gitondo papa aravuga ati ntabwo ngusiga hano, kuko abantu twasigaga aho mu nzu twaragarukaga tugasanga n'ubundi babishe kandi bakabica babatwitse. Aravuga ati ntabwo ngusigamo hano. Papa arampeka anjyana mu gahuru ko munsi yahahoze ari kwa Murego waba bajiri. Angejeje muri ka gahuru sinarebaga, arambwira ati ahantu musize ntuze kuhava, utegereze nintandaza kwa gukura. Nararyamye muri ka gahuru, byageze nkuma numvaga akazuba, ariko nkumva ka kazuba karimo n'imvura, nkumva harimo akazuba ukuntu. Naho amasaha yarageze urebye hari nko masaa 7. Abantu baraje bansanga muri cya gihuru sinarebaga, nari narahumye amaso yarafatanye. Umwe muri bo numva aravuze ati yarapfuye byararangiye nimumureke. Numva baratambutse baragiye. Noneho kubera ko nari nicaye ngeze aho numva ndananiwe, ndaryama muri cya gihuru. Ndagira ngo mbabwire ngo inzoka burya ntakitwara. Inzoka yaraje intambukaho ingendaho nyumva, kuko numvaga ikintu kirekire kuri nge nkumva kiragenda gikonje. Noneho nyuma nikoraho numva ni inzoka iragenda iratambuka ntacyo yantwaye. Kuba inzoka zarabarushije ubupfura ni ikintu gikomeye. Ubwo papa yaraje arahamvana, ndavuga nti kiriya gihuru rero ntongere kukinkiramo mu gitondo, ni kuko harimo inzoka imeze nabi. Ntiyangendaga waba yagenzeho amasaha menshi, ejo ntabwo nzagisubiramo. Papa arambwira ati ntacyo ndaguhindurira. Niba yaransubije hahandi, niba yarampinduriye sinarebaga ntabwo nari mbizi. Arampindurira. Bukeye bwaho noneho ntangira kubona. Mbona ariko amaso yuzuyemo amaraso, amaso yuzuyemo ibintu by'amaraso ntareba neza. Noneho nibwo yatangiye kuzana kuri urufunzo ku munsi wa gatatu. Munsi wa gatatu turaje tugezemo hano muri urufunzo n'ukabyara. Byari ibintu bikomeye. Noneho kubera ko nge nibwo nahavuye, nari nahavuye ku itariki 30, nari mpagarutse, nari noneho narahavuye haguye abantu. Noneho byari biteye ubwoba, imirambo ahantu hose tugenda tuyisimbuka, biteye ubwoba. Noneho ubwo hari nko ku itariki ya 3 papa wanjye ananirwa kuvuga burundu, akajya akoresha amarenga no kuhamukura bigera ubwo biratunanira, ko ntacyo yaryaga ntacyo yanywaga, yari yaragagaye yahise agagara. Turahamusiga turazamuka, hari abantu b'abasaza benshi baharyamye, nawe turahamwegereza. Bukeye ku itariki 4 twaragarutse
papa muzanira amazi, mbona wapi ntayashoboye kuyanywa, kwa musiga nabwo bakajya baza bakabamureba uko ameze, batipuye apfuye kera ntihagira icyo bamutwara. Ku munsi wo ku itariki 5 ari mu gitondo saa 12 nibwo naje, mpageze ambonye arandembuza, ndagenda arambwira ngo nicare anyegamire, aranyegamira nk'umunota, hashize umwanya arongera arambwira ngo nimve inyuma ye. Noneho arangije ijambo yambwiye, yarambwiye ngo mwana wanjye usaba umugabo. Noneho kuki papa mbwiye aya magambo kandi akambwira mu gitondo, papa kumbwiye ngo iki, uzaba intwari. Ayo magambo uko ari abiri niyo yambwiye. Hashize umwanya numva akantu karavuze ntusepfuye, nibwo navuze nti cyangwa ni uko abantu bapfa. Nari ntarabona umuntu wapfuye, navugana ariko banza kera najyaga numva bavuga ngo umuntu bamukora mu maso. Papa naramwegereye mukora mu maso, mbona amaso yaregeranye, ndavuga ntarapfuye. Ndiruka mbwira wa mwana yarakiri umuto, wari umusore, ni marume n'ubariho, ndavuga arapfuye. Twarirutse dukura amasuka y'amajagu kwa Rusatira hano hepfo, turagenda. Noneho nahabonye isuka imwe, ndavuga naho kugira ngo nze nsanga ibisiga biri kumurya bimurira hejuru, reka muhambe bamutaburure, kuko twarabahambaga twabashyingura nk'uko twagaruka tugasanga abashyize imusozi bavuga ngo inyenzi ngo zigira amayeri menshi, ngo ni amavarize y'amafaranga twatabye, tugasanga abacu bari musozi ngo bari gushaka amafaranga n'amavarize twatabye. Haraje afata inzira akajya acukura, njye nkasubira inyuma nkabikuramo n'intoki, papa tumushyiramo. Ikintu cyambabaje papa naramubuze, njya nza nkareba ahantu hariya hepfo aho namusize. Twaranaje nyuma turahingagura ahantu hose, n'abantu mbega ubona ko bantabaye bashaka ko mbona umubiri wa papa, ariko naramubuze. Twakoze byana ko twamaze kumushyingura nkashyira ikibonobono, ndavuga nti iki kibonobono nigikura aho nzazira nzamenya aho data namushyize. Twaraje ikibonobono nsanga byabaye byinshi, nsanga umurima wose wuzuye ibibonobono, mbura aho mpera. Ariko ndashima umuntu wese wazanye iki gikorwa cyo kwibuka hano hantu, kuko hano hantu haburiye abantu benshi. Bamwe muri twe twahaburiye ababyeyi turahabasiga, abandi bahaburiye ubuzima, bamwe muri twe bahasize aho bavaga indimwe, abandi bahasiga inshuti.
zawe Ntarama, tuje kwibuka ko mwazize akarengane, turibuka igihango dufitanye. turi amashami yashibutse turiho nimuzazima duhari, nubwo twabambuwe kare ntimuribagirana, turi amashami yashibutse ku bantu nimuzazima. Twese tugire duti jenoside ntizongere ukundi. Twese hamwe tuti jenoside ntizongere ukundi. Intarama kw'isoko, Intarama kw'isoko aho dukomoka,